Igare ryawe riragoranye. Nyababyeyi yavuyemo. Uzi amafaranga nari gutwara makeya? Ni igiceri cy'10, niyo menshi kiri bwagutwara. Waguha 5. 5. Mfite 5 mwana. Uregereye ubu. Ntacyo wagaragaye. Waba uyamereye ubusa. Ariko banza ari imodoka, ntacyo ndayiguha. Reka ngewe utangirire akazi. Tangira vuba vuba. None se ikibazo mfite ngewe, wa mukanishi, kuri ku birenge iwacu, nakubwiye zanze kugenda. Bana we, ni vitesse na Ndakura hehe umukanishi hafi aha? Nkoresha gufungura nyababyeyi. Reka nkubwire we, ngenda kubwira, Satani ni ibiremwa by'Imana gufungura yashyizeho. nyababyeyi, igare ry'imodoka iri hehe? Ntabwo yabifungura igare. Reka njye gukanisha da, biranze. Cyahajya n'impeka nguheke, reka mpeke njye gukoresha, ndabona byanze kabisa. Biba byiza ritwara, ntabwo nongera kurikanika, ndagaruka mbabike ibikoresho nizere mu kandi kazi. I want problems always. Urimo Satani sha. Igare rero naryo rimba narihetse, ariko naryo riramvuna kabisa. Ubwo naryo ntabwo ari aha bambwira. Cya gikanishi ntabwo bambwiye ko gikorera Ndahara. Menya y'iki kansoza akazi k'uyu munsi, ubu byashoje, nabuze abantu baza kukanika. Nzabatega amahwa bajye baza guhomesha bamukikije. Ese dore buno kaduhage, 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 kaduhage. Ase ni igare ni igiti ritajya mu zuba. And also, don't forget. Akazi k'uyu munsi reka gasoze ngende. Now let's continue. Barambwiye ngo aha niho bakanika. Yemwe yemwe, nje gukanikisha amafaranga makeya, ni 1,000,000. Tugende nyine ubanze usumba. Nk'ukuntu uje usakuza cyane ugatuma ibikoresho byanjye binyanyagira. Ntabwo nashakuje, ndagira ngo witegure. Uzi nyine amasaha nari maze ndimo ndagengerana. Ariko wari uje gukanikisha? Nari nje gukoresha. Wari uje Ngeze hano hirya nyine, igare ryanjye numva rirabari. Nta kibazo rifite se? Nyine hamwe nk'abakanishi mwabyize, murandebera ikibazo rifite. Ryari ryanze kugenda se cyangwa? Yanze kugenda pe, nakubitagamo vitesse, nakubitamo vitesse, reka da. Humura, humura, icyo kibazo turagikemura. Mukirebe nyine, mukemure. Akira agatebe niba wicaye. Agatebe kari. Parike, parike, dore ngaho. Intebe yanjye nari ifite aha iri. Yiteguye ku ntebe sha. No, no. Umukiriya ndagukanika. Ngewe ngo ngiye gukanika. Ubwo nari intebe yawe, intebe yanjye igiye ubwo ariyo uyifite, nta kibazo. Ariko Kwa muganga barebe ko ugifite ubwonko. niba ufite amafaranga ari munsi ya miliyoni 2 Reka n'igice, nkubwire ntuze we. nushaka utaza. Ngenda kubwira, Cyangwa niba ufite Satani amafaranga ari munsi ni y'igiceri ibiremwa cya by'Imana yashyizeho. Ndabikora rwose, ariko niba ufite amafaranga ari munsi ya miliyoni 2 n'igice, witahe. Amafaranga yose ku igare? Nyine nabireka tugire 1,000,000. Ku igare. Ariko watashye ubwo. None reka mwohereze, mworohereze 100,000 nimba utabifite utazi. None se warose yuko iyo ari icuguti? Icuguti y'itoko. Reka tworoshye ibintu, 1000. 1000, ayo mafaranga ni menshi. Ndimo ndakorohereza. Aba ni abakanishi. Uraba miliyoni 6. Wize he? Uraba miliyoni Oya. 6. Wize he ubukanishi? Njyewe nize muri laboratwari. Hajya laboratwari nyinshi. Ntabwo uyizire kubera utize, niyo mpamvu ugomba kugusobanurira ibintu. Ngaho ugana ikigare. Wowe igiceri cy'ijana ngende ikanire. Ntabyo ndaguha, 50. 50 urayama. 50. Wa mugabo we, numbeshya ndetse wongera. Mbonera igare mbone ko ari kanyari. Okay, humura, humura. Birakuraje. Humura. Iyi gato cyacu, iyi chambre ni miliyoni 2, uri kuyibona? Dore iyi ngiyi. Noneho hano mapinipini, ibipine byawe byarashaje, wumvise? Iyi pine uri kureba, dore iri gare nyiraryo yaje aguhaza amapine. Dore iri pine ni miliyoni 6. Iyi chambre yaje. None se sasa iyo pine umuntu ayigendera y'igihe kingana iki? Iyi ngiyi iragamba, ushobora no kugerageza ugasanga imaze amasaha 2 cyangwa iminsi 2. Uyigenderaho? Yiza. Iyo pine ndumva aho. Noneho uri kubona ino pine, iyi pine rero igura miliyoni 6 na chambre yazo ni nshyashya, bikaba miliyoni Ariko zingahe? Ubundi hajya iyo pine yitwa ngo buriya iyi pine Iyi zigira pine bayita esitamani. Esitamani hariya handitse ngo iki sesha? Handitse barondora, wimbaza menshi ariko. Ngo barondoro. None se ah, okay, reka ibyo tunabyihorere. Hajya ubwo ifite garantie y'imyaka ingana? Oya, iyi pine imara igihe kinini, nta nubwo aya manira yajya ashira. Iyo hatarashira uyishyiramo, niba uyishyizemo uyu munsi harashira amasaha 2 nta kiraba, hashira iminsi 2 ibone gusaza. Iminsi 2? Ye. Ku ipine? Ariko ja ngwajya wambwiye ngo igura angana? Miliyoni 6. Ariko sha, miliyoni 6 wazikurura. Reka nkorohereze, ubundi wenda wenyine n'umuntu mwiza, urampa igiceri cy'ijana. Igiceri cy'ijana ku ipine? Igiceri cy'ijana ndagitora. Ntacyo. Reka nangire akazi, ayuma yose ndayafata. Gira vuba vuba, ndimo ndakererwa, ndimo ndakererwa akazi. Ubundi uyu mukanishi banzaniye hano simbizi. Ariko ngo ryapfuye he? Umva, kandi atangiye kumbaza we, kanika urebe nimba ari ryapfuye. Sha, igare ryawe riragoranye, nyababyeyi yavuyemo. Uzi amafaranga nza gutwara makeya, ni igiceri cy'icumi, niyo menshi kiri bagutwara. Waguha 5. 5. 5 mwana. Uregereye ubu. Ntacyo wagaragaye. Waba uyambereye ubusa. Ariko banza ari imodoka, ntacyo ndayiguha. Reka ngewe utangirire akazi. None se ikibazo mfite ngewe, wa mukanishi, kuri ku birenge niho hafi nakubwiye zanze kugenda. Ryanze kugenda, nimba ryanze kugenda nagikemura. Fata ibyawe utaha, fata ibyawe utaha. Ibyawe ntabwo ari inyigisho. Ubu se ni aminota yanjye natayaha wari uri mu biki? We wambwiye ko utazi ikibazo rifite, none waretse se ikibazo ugiye ko namaze no kukibona aka kanya. Gira vuba rero, gira vuba Cyane rero. Rwose wowe utangira akazi, ni ukuvuga ngo None se intebe yanjye ko uyinyatse ndahagarara? Nabi aciye wicara, mwese ngiye nicara kuki? None se umukanishi aricaye? Neza, akanika acuramye cyangwa arahagarara? Bwamaho nk'uko wari uryamye. Hakuze ko ari byo we, iri gare rya ndabona ari ikibazo ryagize, ari ikibazo cy'umwuka, turi hano. Icya mbere ni uko ngenda ngewe, niyo mpamvu nakubwiye njye nakujyaniye. Haguruka umfashe nkwereke, fatira kano kantu make. Akahe akase? Fatiramo hano gutya umwuka ujye mari. Igare ryawe ryakuye muri nyababyeyi, ntabwo uri kubyumva? None se hano muri nyababyeyi? Iyi bomba turi kuyibona, iyi ngiyi, ari umuntu washizemo umwuka, ari imodoka yashizemo umwuka, yaba hoho, yaba indege, cyangwa se n'ibindi byose byashizemo umwuka. Iwushyiramo. None se nanjye ko numva umwuka uri kumbana mukeya? Okay. Wawushyiriramo nkongera ongera nube. Umwuka wakuryohanyurisha umenya amafaranga umaze gukoresha nimba urayabona, simbizi. Yewe, ikitabuza ni amafaranga. Buretse nkwereke. Ufite igiceri cy'100? Buretse gatoya sha, amafaranga usigaye. Ijana nyine. Uretse, itonde wireba, usibe unukoreho. Aya ni amafaranga. Wowe nkorera igare, ubundi ibindi bigende neza. Ubundi aya mafaranga uyatsinde. Gira vuba vuba. Harya naguciye angahe? Wewe gira vuba. Naguciye angahe nyine? Wanciye angahe? Ayo wanciye ntabwo Ubwa mbere twavuganye 50, ubwa kabiri tuvugana 5. Yego. Hanyuma nkorera Ubwo 5. abaye angahe? Fata ipombo yawe nigendere. Niyanjye. Asa n'ibyawe. Thank you for watching. Nanjye ntibwire. Ubwo narigize ngo ni ingawe, hanyuma ngiye nkorera 15, nguhaye amafaranga yose ufite. None se sinakuzaniye? Yewe, nakubwiye ngo kora. Sha, mujye mureka amanyanga. Iri gare urarivana ahangaha ari uko umpaye amafaranga agahera. Wakoze iki? Wewe turakanika. Nari nibagiwe kandakiremo ipine. Ngwino mfashe tuyizamure. You get it? Sha, wabibonye? Abakanishi b'iki gihe we. Ya mafaranga nagucaga gafite ishingiro. Hi? Abakanishi b'iki gihe muragoranye. Urabona ko bingana. Tayari rero iyi pine nayo ndayishyura, kuko iyi pine nayikunze, nabonye yanditseho ngo ni Yanditseho Esitamani. Wapi, ntabwo uzi gusoma. Hano handitseho ngo epine matanyara. A lot of people. Ariko ushobora ubundi urwaye iki? Kanika. Kanika. Iyi pensi rero, igare ryawe kugira ngo turikore neza rero twagiye. Don't suffocate. A town hall different from the Blue. Blue. Uretse Olaba. uretse muri iki nyundo ntabwo yabikora neza iyo nyundo agira ngo Nyundo, nyundo nabonye wishyura hera. Yari iri mu byaha, nanjye kuyihondesha utayi. Ubundi si ikihajya bakita igiki? Iyi ni intuze mbikamo ibikoresho. Ariko ntabwo uri kumva, ndi kukubaza inyundo yangirije. Ariko inyundo ntabwo ari ngiyo urayifite. Ariko Uyu bana. mukanishi we, mana yanjye, ba abakanishi bazanganikira bene ubundi ubu wakigendera ko ndeba igare Ese bwanjye. ubundi wagiye? Ntabwo wacika, wacikara kadukanike. Tugiye gushyiramo umwuka none, undebere n'ibyuzuye, byuzuye. Ntabwo ni bubi. Se ubundi ni gute nifashe igare kandi uhari? Ese ngende umukanishi, ndakorana n'ayanjye. Wari uzi n'ibindi, ibikoresho ni ibyanjye, nawe amafaranga ni ayawe. Yishyura aho ngejeje, ubundi ugenda. Wakoze iki se? Iri gare ntabwo Ipine ntabwo iri gare ntabwo ryaburamo n'igiceri cy'100. Umva, ntabwo wagize ipine, ntabwo uyishyizemo. Najya ntaka ko igare litagenda ngo karagira pine de. Nonese ubwo urabona igenda? Reka ryikorere. Impamvu ritagenda? Jyamo ibyo ibikoresho byikorere. Ibikoresho se warabiguze? None ndishyura iki? Yishyura. Nangahe? Kureba kino gikoresho, uri kureba kino gikoresho ko bakita agapimo. Mwana rero ngaho mpa urufunguzo nifungurire, hanyuma ryikorere. Urufunguzo, genda mu rugo turazi baraguha ingufuri n'urufunguzo, uzana imfunguzo. Umukanishi we, mwuka ryanjye. Ndakubwiye ngo va hano ugende unyishyuye amafaranga 1000. Amafaranga yo gutera, reka nze ndebe ko nagenda neza. Nakubwiye ngo ukoreshe ibikoresho byawe. Hano wahaje igikoresho kimwe, hano kugikoresha ni idolari 1. Warima mu ntoki, warinkirira mwahangaha, ikizima cyo ni uko urizana. Wa mugabo we, wandekeye ibikoresho. Buriya utarabona umuntu nakubise agira ngo ndoroshye, agira ngo ndoroshye sha. Njye nakubise abagabo 9 bapfuye. Ka reka nkwiragire, ngenda ndakwishyura mu kanya. Reka hafi. Ngo basi ntume nimero yawe nkurikire kuri Mobile Money. Nimero kamanze nzane. Genda kugira ngo iwanyu ndahayoberwa, situzahurira no mu ijuru se cyane ikuzimu. Ubonesheje umwana yagiye kwirebera filime y'intuze yitwa Gukunda Ibidashoboka, none amasaha yaciye, uwari ugiye kuyinyereka yaciye. Imana yashyizeho ya power. Sharampemukiye kambibika, ngende kureba ko namugarura nirebera agafilime sha naragakunze kureba filime bita Gukunda Ibidashoboka, ariko Mana yanjye, ibintu ndwara n'ibiki? Ni ukwangira inda nini. Kambibika gende mu kazi, igare nyiraryo ndarisiga aha ndarijyana. Bibutse ko bageze kuri episode ya kane muri nuze yitwa muri filime yitwa Gukunda Ibidashoboka. Mu gihe uvuye mu turimo twawe nawe Kambijyane. Hanyuma ibindi bya hano mu rugo nabyo. Tugende kabisa. Mfite umushumba rwose, ibyo arabikora, n'uwuteka arahari, ubwo se nabura iki? Mbese najyaga mpfa kukubona mu cyaro nyine, ubwo nari nzi kuri uwo mu mujyi. N'ibintu byo kwiga byose ubu narashoje nta.